Uziko uyu musore yagiye kwiyahura. This man was going to commit suicide. Yari yiyahuye rwose pe yarapfuye neza kubera abadayimoni bo mu miryango. He was going seriously to die because of demons. Yes. Ndashima Imana cyane cyane mu buryo bwinshi. Rero nk'abanyamugi reka nceme mu ncamake. Imana yampaye akazi murabibona ndi mwiza ndakeye. Ariko nasaga nabi. Imana igidukura kuri. Hari Imana igiduha amasezerano. Wabo babaye wabo ufite ibibazo byinshi na wari ufite ngira ngo ibibazo birenze nk'ibyo nari mfite byari byinshi cyane narisigaga amavuta akanga kumfata ku mubiri nari ndi umushomeri ndwaye meze nabi ari byinshi kandi ndi hano mu mujyi wa Kigali narabayeho umuntu ukomeye nanga kujya mu nzu ya rusange murabyumva rusange ako nkomeza mfite isezerano nkaza profeti nkamubwira ndahangayitse nkubitiraho ibiganza akamumuriza ngataha nkabigenderaho namara icyumweru nkareba ubukene bwankubise nkongera ubwo babukanyica hari ubwo ubwoba bukwica kandi ufite isezerano haleluya nkongera nkavuga ngo mana ongera umumurize imana ikongera ikamumuriza igihe rero mu ncamake Alleluia. So benshi ntabwo munzi ariko nabonye mabanzi. Profeti rero yaransuye na mama pasteli baransura bansanganya mirambo nari nuye ubu narahavuye profeti nicyo gitangaza cy'Imana ngiye kuvuga. Amen. Baransura na mushiki wanje nabahamagaye mwese ndababura kuri phone ndavuga ngo ibyo byose nje mu nzu y'Imana. Hari mushiki wanjye usengera hano n'umugabo we barambwira ngo bazansura ndabitegura bisanzwe ngezeyo ho baje turabakira kuko icyo gihe nari mfite akazi turishimye twese nyuma yaho profeta aransengera abana asengera madamu nanjye ambwira byinshi mu byo yambwiye hari ibyo yambwiye byinshi ariko hari icyo ngiye kuvuga cyasohoye. Amen. Yarambwiye ati ahantu ugiye kuhava ugiye kujya mu nzu yawe ariko mu by'ukuri hari ubwo waguhanurira ukavuga uti ese byanyura mu zihe nzira na nzo zizi nzu nari mfite ariko ndashima Imana ko Imana yampaye inzu ariko se ubwo uragira ngo ni kera ntabwo ari kera n'ejo bundi n'umwaka ushe mu kwezi kwa kangahera n'uyu mwaka ibyo byose nk'umukwezi kwa kabiri kwa gatatu sibyo n'uyu mwaka uyu nguyu abimbwiye ndabahana ariko noneho profeta ze yavangiwe numva rwose iby'inzu wenda iyo bambwira promosiyo ndabyumva cyane kuko nkavuga ngo maybe mfite uburambe ku kazi ukishyira muri mosiyo zawe ukavuga uti mfite uburambe wenda byashoboka ariko iby'inzu uzi kuzamura n'ikibanza cyonyine kiragoye muri uyu mujyi wa Kigali none barambwira ngo ugiye kuva muri iyi nzu ujye iwawe nkavuga ngo maybe kuko iby'Imana bitwara igihe kinini wenda mu 2023 cyangwa mu 2028 byashoboka ako se nyavuga ngo koko nzaguma muri iyi nzu kugeza igihe cy'iyo myaka mwumva simbyumva ariko ndavuga ngo yavangiwe nzava muri iyi nzu kuko ni ahantu ndamara imyaka 3-4 none ubu se koko hanyuma numva simbyumva ndabyakira kuko byavuzwe n'umuhanuzi w'Imana ndizera ndava ariko nizera nshidikanya ariko Imana idufiteho ubutunzi bwinshi cyane igufiteho ubutunzi bwihishe utazi kandi yadusezeranyije byinshi nyuma ntabwo numbaze ndashima Imana mu gusoza ndi mu nzu yanjye ahantu bitarebero muri Gikondo naguze inzu itariho kireti
itariho umushahara numbaza uko byagenze ariko imana yarabikoze ndi mu nzu yanjye ndi muri karitsiye nziza y'abakire banezerewe cyane haleluya reka nkubwire it is a surprise ntabwo ari kedi si n'umushahara mpembwa kuko nawo ntabwo wabasha kugurira iyo nzu na ni igitangaza gyeho kirenze ubwenge bwanjye ndize mfite lisanse ariko birenze lisanse birenze PhD birenze maîtrise birenze aiwewe ndi muri karitsiye nziza profeti niwe wansuye uzongera uzunsure urebe karitsiye ndimo ni nziza yeba mfite remote ndarewe umujyi wa Kigali wose irebera ariko murahazi hariya mu bakire hariya niho inzu yangiri haleluya umva umujyi yo bwije umujyi umva gufite za convention za legacy za romigo ubwo ndavuga inzu zikomeye cyane hano muri uyu mujyi wa Kigali za hesi Kigali hesi ahantu hariho hose umujyi nijye wubufite haleluya umujyi nijye wubufite ndavuga ariko mana unuje ahantu nk'aha kandi nahaguze amafaranga makeya hari ubwo nasa dayimoni yigeze kunira nkavuga ngo ahantu amafaranga nahaguze ko ari make uyu muntu yagize ikihe kibazo kubera kwiga rero ndagenda ndazenguruka njya murandizi mu ndebera ubutaka niba butafite ikibazo njya muri kredini mu ndebera umuntu niba adafite ikibazo njya ahantu hari hose mu ndebera umuntu niba atari njye gusanga nsanga ahantu hanjye hose uwo muntu nta kibazo yari afite haleluya kubera isezerano ry'imana haleluya haleluya reka nacure abandi nakabaye mvuga byinshi nanjye ndashaka kuvuga imana nabonye ahangaha naje hano mbabaye naricaraga nkarira baririmba amarira kaza uyu mwaka wose nkumaze mu mwijima azi umwaka mu mwijima mugabo nta kazi mugabo yaramaze umwaka nta kazi nanjye ubwanjye narashatse maze imyaka itanu nta mwana ariko ibyo byose umwana nararize ngezaho noneho inzara ari nyishe ndavuga n'uwo mwana niyo yarorera ariko nkawe nicyo kurya kazi karabura ahantu hose yaranditse yaradepoje mu nshuti ze hose ubwo ntibafite na telefone ye bakamwihorera uyu mwaka wose twari mu mwijima ariko nageze aha ngaha profeta aransengera ikintu cya mbere yarambwiye ati imana igukureho agahinda ndatamba ibwira umugabo bambwiye gutya ni nawe uzajyeyo hashize naje ku wa kabiri nawe ku wa kane araza profeta aramusengera avuga ati hari ufite umwuka umwaka ejo kandi nta n'ukwezi gushize ngemenye hano kejo ndi kwa mbere hamwe hose yari yarasabye akazi baramubwiye ngo nuko ari akazi kumera imana icyubahiro narwanye n'umudayimoni w'amajeri swe amajeri rimwe rikavugira aha rindi rikavugira aha rindi rikavugira hejuru ku musozi nkirirwa mu nzu ndi guhiga amajeri noneho umunsi umwe rimwe nararibonye riri mu nkweto ntinya kuyikoraho ndavuga so amajeri njye nari nzi ko amajeri ajya ahantu hari ubutaka bworoshye no mu nzu ya sima nase ubu yaje ndagenda mbaza umumama wari uri aho ngaho ndamubwira nti wigeze ubonaho amajeri yinjira mu nzu ya sima ahantu hari sima hakinjiramo amajeri arambwira ati reka da ayo ni amazimu ni amadayimoni nikangamo rya rindi riba mu nkweto riracyabamo ryagera nijoro rikavuga we iryo hejuru noneho umutima ndasenga ndavuga n'imana nyagasani niba iri ryo herezo ryanjye ry'amajeri ngiye kuryica narasohotse narabyutse mu buriri ndagenda ndaryica maze kuryica ryende ryo mu nkweto ndakingura nditambika hanze iryo hejuru muri porutemanto ryarasakuje ndangije mfungura telefone nshyiraho radiyo mucyo
ndike kumva amajwi y'amajeri amajeri aravuga ariko ndashima imana uyu munsi wa none yavumbuwe hari umuntu ufite ijeri vuga ngo ijeri ryamubujije amahoro ryamubujije ibitotsi riza buri munsi agiye kuryama rikavuza induru mu nzu There is some insect that comes in the house and makes noise when she's going to sleep. Labiki fo, zamura ibiganza byawe. Raise up your hands. Nowe rwose namusagiye gitanga, zamura cyane ibiganza. Raise up your hands. Irijeri ntabwo ari je risanzwe numurozi batumye ubuzima bwawe. This insect is not a usual one, it was sent by the Bari bamubwiye ngo akwice utaraza guhura n'umuntu bita Claude Kibagabaga. They had told him to kill you that before you meet him. Ijoro ryejo rivuze induru nyinshi cyane. Last night it came and it made a lot of sounds. Bari barihaye uburozi bwo kugira ngo rikwice dore kigiye kwamburwa imbaraga cyambuwe imbaraga. Murekure vuba. Dore kiro kirambura imbaraga. Kirimo kirambura imbaraga. Bahasa umurekura. Bahasa umusohokamo. In Jesus' name, yagiye. Ntabwo ari inyamaswa isanzwe ni dayimoni bari batumye kukwica iramurekuye mu izina rya nde haleluya ndizera ko atazongera kunsakuriza mu nzu yanjye haleluya twaha yesu cyubahiro Give glory to Jesus. Peperamo Yesu cyane. Wave to Jesus. Wave. Hallelujah. Hallelujah. Hari umuntu muri iteranire Imana imbwiye umaze igihe yumva ijwi rimubwira ngo niyahure. There's somebody God is telling me has taken time listening to a voice saying him to commit suicide. Umaze igihe wumva ijwi rikubwira ngo iyahure wipfire ahaguruka ngo usengere Imana. I've been listening to a voice telling you commit suicide stand up and I pray for you. Eh, wese ngukurura kubera ko mpagaze imbere. I exactly pulled you because you're standing. Yego kandi ndimo ndumva ari wowe. And truly it's you. Mu izina rya Yesu. In Jesus' name. Labini fore kota. Hallelujah. Uziko uyu musore yagiye kwiyahura. This man was going to commit suicide. Yari yiyahuye rwose pe yarapfuye neza kubera abadayimoni bo mu miryango. Was going seriously to die because of demons. Yesu avanyeho dayimoni yashaka kwica ukiri mutoya. But God has removed this demon that wanted to kill you. Iwanyu miryango ntago bajya barenza imyaka 43. In your family they don't go beyond 43 years. Bapfira rimwe ribatanu umunsi umwe. Bapfira rimwe ribatanu umunsi umwe. They die like 5 in a day. Murugo ni he? Where is your home? Acini mu Ruhengeri no papa na mama bavu. Imana irambwiye ngo umudayimoni urupfu wakugendagaho imwambura imbaraga muri iteraniro God has told me the demon of death that was running up to you, God has wounded him powerless here. Uyu mudayimoni yambuwe imbaraga yambuwe ubasha mu buzima bwawe. This demon is powerless and authority. Dore Uwiteka aguhaye ubutsinzi. See, God has given you victory. Arakubohoye kandi akongera imyaka yo kubaho. He has set you free and added years of living. Dore Imana iguhaye akazi. See, God has given you a job. Kazaguhemba amafaranga udashaka ariko uzakabonamo kandi kazi k'umugisha. It will give you little money but you will get. Cyuriye Imana irambwira ngo The voice of God tells me. Ikiganza cy'Uwiteka kiraguhishe. The hand of God has hidden you. Kiragutwikiriye ubuzima bwawe bwose. Has covered the whole of your life. Bari baragutanzemo igitambo ngo ntuzagire imyaka 40. They had sacrificed you that you shouldn't go beyond 40. Kuburyo bari bapanze ko ugomba gupfa kwita mu kwezi kwa 12 kwitariki enye. To the one that had planned that you should die on 4th December. Imana ivanyaho dayimoni y'urupfu ku buzima bwawe. God has removed the demon of death upon you. Dayimoni y'urupfu iragiye mu izina rya nde. Gone in whose name? Vago mu izina